Uyu ni umwana kibwa ku nshuti ya bose n'amagambo yatajyashira. Itangazo abajyanama b'ubuzima mwese aho muri muramenyeshwa ko mugomba kuza kwitabira gahunda yo gukwirakwiza ubukingirizo mu midugudu aho mutuye kugira ngo abantu babeho neza no kurinda ubuzima bwabo kandi munabakanguriye gukoresha agapira mu gihe badashoboye kwifata. Itangazo rikaba ritanzwe na Minisiteri y'Ubuzima. Mama Kibwa, niyo koti niyo nkone naza gukererwa. Ndabona n'imvura yaguye da, ngomba kwihuta rero kugira ngo ngere ku kigo nderabuzima mfate ubu bukigirizo. Papa ndabona yazanye utuntu. Reka manze ndebemo da, ko mbona ari udushashi dusa neza da. N'udupurizo, reka manze. Uzi ko ari ibipurizo, bya bindi bamanitse mu nzu kuri happy birthday yanjye. Happy birthday to you, cyagi cyangwa ni amasogisi? Reka manze nshyire mu kirenge ndebe. Uzi ko ari amasogisi? Yawe, mbega udusogisi twiza. Amasogisi yanjye yari yashaje, ariko ubu nanjye mbyungukiyemo. Yari yarariwe n'imbeba, ubu mbonye udushyashya. Reka niyambarire utu. Abana mwese mwaramutse, mumeze neza? Yego. Kaya mke mwayimu. Aha, ndababona. Muhaguruke tubanze turebe, murabizi ko ikintu cyitwa isuku hano mu shuri ryacu twakigize umuco. We Juvenal wambaye neza. Johnson nawe ni sawa. Clementine umukobwa mwiza cyane nawe wambaye neza. Kibwa, ibyo ni ibiki wambaye, Kibwa? Urabona nako buretse gato. Tubanze tujye kwa mwa ngwino tujye kwa mwarimu mukuru tubanze tu. Ni ku mwarimu mukuru uzi kuriya mwana Kibwa uyu munsi noneho yaje yambaye udukingirizo yatwitse ngo ni amasogisi. Ubu koko nawe mbwira ko ngira inama turabigenza gute mu bandi banyeshuri? Reka mpamagare umubyeyi we. Uyu ni mwarimu mukuru muvugana ku kigo Kibwa yigaho. Yego mwarimu ndabumva, none se ntari ishura minervare ko nayishuye? Ese musigaye mwambika abana ubukingirizo ko tubona Kibwa yaje yambaye ubukingirizo nk'amasogisi? Koko iki yamaye nka data? Ndaje. Mama Kibwa, vayo wumve noneho amahano angwiriye koko. Uzi twa dukingirizo nazanye ngo mpe abantu mu muri ikaritsi mu mujyanama w'ubuzima? Kibwa yabatuyemo tubiri aratwambara nk'amasogisi ajya ku ishuri. Ayiwe Kibwa, neza aransajije. Ubu mbaye uwane, iri shyano ngo ni Kibwa ko ngiye guhekera gasozi. Saha ku ishuri, ngaho ndahageze. Mwarimu, nuko mumuzane Kibwa nsobanurire. Urabona papa, wowe utinze kungura amasogisi kandi ya yandi nari mfite yarashaje aribwa n'imbeba. Ngiye kubona mbona uzanye amasogisi menshi, nanjye mfatamo aya yonyine, nanjye mfa kuyambara nuko nza ku ishuri. Dore iki kigo ry'icy'umwana. Ariko inshuti ya bose 88 n'ibice bitatu muri fama. Reka tugaruke.